ntabyacitse Regan yarema bigarukaho ntabyacitse kuba uwitwa Jonathan Ifunga Ifaso izina ryaje abareyo bose batezeho amakiro ndetse nibitangaza kuba yasohwe mu myitozo nta gitangaza ahubwo ibi ngibi ni message y'umutoza ko umutoza byanze kunze aba batoza cyane cyane nubwo aturuka mu majyaruguru ya Afrika ariko bariya akaba afite n'ubwenge bw'igihugu bubiri bari abifata nk'abazungu nubwo ngo yagiye kujya ahantu kwakorera agomba kubanza gushaka amakuru kuruvuga ngo uno mutoza Zerifan yabanje gushaka amakuru ese Lyon Sport ibaye hite dressing room yayo yarisanzwe imeze ite coaching staff yayo yakora yabanagite nabakinyi ibyo byose nka Lorenzo yagarutseho nibyo ari niyo vuga ngo abakinyi ugasanga rimwe na rimwe bari ko ibyo bashaka coaching staff nubwo hariho hamwe abantu bashimaga kuvuga ati haraho ari ingingo yageze afatanya n'ubuyobozi nta mafaranga hari agerageza gukaruma abakinyi barakina ariko hari excellent cyangwa se maximum yo kumanaginga abakinyi ntabwo kuri koncari ingingo Francis yagezeho neza kuri kuri Zerifane rero ayo makuru yose yarayakuriye aravuga ati niba muri Lyon Sport imeze gutya ngomba kuzana igitsure gitandukanye n'icyo coaching staff yari yarifite nubwo ryabise na rikomeye izina ryahenze equipe ariko no ibyo bindi byabaye nyuma byo kuba yatinze n'yaryamye abashoferi bamugereho kare ngiye ngomba kubanza gutanga ino message ibindi bukore ni message igiye kwitigera kubakinyi bose guhagarika Jonathan Ifunga ntakora imyitozo kandi ntakora imyitozo kandi ari umukinnyi ngenderwa ari yo yari imyitozo ya mbere agiye gukora abantu bose bamwubashye wowe mukeje n'yoro Didier na gukorera iki wabyenza ukerewe oyitogira ubwoba cyane ariko ubona ko n'abatoza bera bibagira ibyo bita ama internal regulations ku buryo bashyiraho nibiciro y'abyamande ibyo byabaye kuri Musanze uno mutoza Adele Adele yarabishyize avuga ati mbona gukererwa n'ibitano gukererwa bashyira amafaranga gukererwa gushwana mu myitozo gushwana n'abatoza hanyuma no kujya kubwira ubugambo president urabona turi bane hano dushobora kujya hanze ya mikoro tukaza kuvugana akantu ariko umwe akavamo akagenda wenda akabwira boss ibyo ni mbere ako kantu kujyanye kandi mbere hagati yacu amagambo ku boss bahurira ku kitaro rusange kimwe baba ari abantu babaswa kuko umuntu wese wo muhanga ntabwo abayize ajya kwisobanura ntabwo abayize wacapye akazi kawe neza ntabyo ubikeneye kuri boss wawe uba wagiye ubizi ko azaguhemba ariko umuntu niwumva kandi mu makampani ku isi yose abantu ntabwo uzababura abantu bajyana umuntu bw'ubugambo ngo noneho ngo Lorenzo ngambaye ipantaro ya deshire ngo noneho ngo Regani ngo namwe ngo uburyo umusatsi wawe ngo Lorenzo ngo yari afite amapipongo ane abantu bajya shushushushushu bari ku kitaro rusange kimwe ku isi yose baba ari abaswa kuko akazi ke aba barako gafashwe n'ubugambo ashyira abakoresha ntabwo rero ubundi ibyo uwo mutoza namwemeye yarabaye tuwegera perezida uvuga ubugambo abantu bajya gutoza nibyo ariko ubundi ikipe nyine irya mu kibuga igomba kuba iya coach perezida akaba muri ofisi akatanga amafaranga akatanga ibikenewe byose ariko iyo utangiye kumujyanira amagambo nyine wo muri ekipe mo imbere muri dressing room nuko abona iyo ahandi atangira kwivanga mu kazi k'umutoza ugasanga umutoza ari kuri pressure iri external y'ubuyobozi kubera nyine abantu badisclosing amabanga muri dressing room ahubwo nubwo bamwirukanye ndamwemeye ni umuhanga ati bonjour kwizigira ati hari abantu ba Lyon Sport mbonye bari kumwe na Peter Agbrevor kuri Faraja Hotel Musanze tumenyera ibyo bya Hotel nayo message nayibonye yaspo shaka kuri wiganira na Peter Agbrevor ari sko subgambira mutekereje yose zishize baramutekereje ari nka rutoza mu sigura yaragiye Musanze tamurekuye ahubwo imurekura adaya sporanya striker number 9 babuze nini Charles Ball baba cyane izo ntabwo aragenda aracyafite ngo igihe gito ngira ngo kontra izarangira muri sezo hagati ntabwo izarangira mu kwate kuko izarangira na nafasi rero batekereje kuzana undi musabu ntabwo byaba ari igitekerezo cyo kugira abantu kabiri beza ariko ibyo bibuke ko bibiraza bisanga uno mu winga macacari wa Bubamaru uno witwa Rishari Kirongozi w'imyaka 2026 wa Bumamuru uyu nawe ari kuvugwa mu muryango werekeza muri Lyon Sport ndetse gye barimo n'umuntu w'i Burundi wabwiye ati gyewe amakuru mfite kandi nana Kirongozi Kirongozi akina nka winga ariko babataka bakina bataka yemini baba basema baba bakina basatira izamu badakinira inyuma cyane niyo karite yiwe hari umuntu ibuntu yambwiye ati gyewe nana call n'ama message ndetse n'ibisaba byose na proposal we yabikubise ijisho so urumva ko rero aho ngaho
niba ukuri kuri hano kwa Kiyongo ushobora gusanga harimo nk'ibintu birimo amananiza akavuga ati ese kwa Gabriel biraza guna ariko tubibutse ko kwa Gabriel harimo kugura amasezerano y'umwaka umwe agifite ngira ngo byabahendukira ariko urenza kuzana mu rero ku isoko rero rya Abedi ubwo na Gabriel ejo naganiriye n'abantu no muri Leo bambwira ko ibintu bya SNU ibintu bya Ojela haburaga ngo miliyoni 6,700,000 ku mugoroba ku munsi w'ejo basabaga n'ubundi abafana bari gukana kanyeri 72 urwego kugira ngo bayuzuze ngo bamusinyishe uyu munsi kugira ngo ejo mu myitozo kwa gatanu bazamubereke kuko ari mu Rwanda nyine ategereje ko busaba amafaranga abandi bati ni barasinyishije nibyo kujya nyine ngabafana bakomeza batanga amafaranga simbizi uko mu byanarize Ojela deal yararangiye ibindi bwo n'ukugira ngo bakangura abafana abafana bagiye mu ruhare Ojela Ojela diri yarangiye ariko hanga no kugira ngo n'abafana ubwabo bigire uruhare namwe niba mubize ngaho ni mwashyire kuri Abedi batire arabakaje kwenda oya n'ubundi Abedi aracyahari ntabwo ari gabago urumva Rayon Sports yafata umukinnyi utari wayo itizeye ko yasinye ikamushyira ku mafuraya muri campaign ntabwo ibyo bishoboka ntabwo ashobora gukoresha iyo image bibaho Ojela arasinye ahubwo ikintu kiri kuba kandi cyanyacyo nyine nuko abafana hejuru kwa kipe yaguze abakinnyi bagera muri barindwi abafana nabo bakwiye kugira uruhare mu bibakorerwa bafata ayo mafaranga bayita ya Ojela nubwo Rayon Sports yamuguze kubera ko nyine iri in hurry batakire kujya gukora imyitozo na bagenzi be abafana amafaranga batanga bizitwa ko ari bo nyine bamuguze kubera ko bazaba batanze icyo kiguzi nyine cye nyine ariko ikipe ya Kiyovu Sports yagihambaye Kiyovu Sports ntabwo isinziriye amakuru ahari nuko uwitwa Jeremy Basilua Makola Congolais Zairo International. Roma. Abara nitukuje uhita ubibona yuko. Witukuje ufite imisatsi ifungiye inyuma. Yakinye AS Vita Club ntabwo yoroshye. Yakinye FC Renaissance. Yakinye Darling Club Motema Pembe. Ni rutayizamu umwaka utaha ugomba kuhatashyira Kiyovu Sport. Mhm. Ni umukinnyi wa kangahe Kiyovu iguze? Kurucaca ni ikipe abantu bari bitaya tansiyo cyane ariko barimo barakora ibintu bucece mpa abantu batabigitayeho cyane rega nuko yagize ibintu by'ibazo hano bagatekereza ko kurekura abakinnyi benshi guhanwa abantu batekereza ko ushobora kwicitsa intege ariko wapi rimera gura abakinnyi benshi ahere no kwazamwe rimera abakinnyi beza na ekipi ready yitegura Jeremy Basilua Makola bafite n'undi munya Angola afite n'undi munya Angola kabisa nawe bakeneye ekipe ya Premier de Agosto ikeneye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ya nyuze mu ekipe yitwa Afriero de Ribolo n'umwataka wakeneye wo ekipe yabo nationale ya Angola ya Chan ni ekipe nyine ubona ko ifite ukuntu reyo kwera ukuntu reyo igira fan base nini na aperi none zikaba zaravuze n'abakinnyi benshi kandi tubona afite amaprofile manini Kiyovu mu myaka ishize niyo yari ifite uwo mwihariko kuko aperi itaguraga abanyamahanga na rewe ni tarifita mikora ahagije zaguraga ariko ukabona nyine nago hamugana yo Juvenale za titije umugi so this time ko yuko rero zabonye amafaranga kandi aperio iranayasanganwe Rayon Sports nayo yarayabonye mwabonye amadeal menshi bagiye bakora basinye byatumye ubwiza bw'abakinnyi ba Kiyovu bari kugurwa nta muntu n'umwe utindaho abantu bahugira cyane mu kwirebera esereyo y'abafana benshi ese aperi zimeze bikaniyongeraho kandi Kiyovu aya makosa abiri yakoze yo kureta ibikombe bibiri bya shampiyona ubwa byose na bibiri kuko yarase na bibiri by'amahoro nuko tubivuga ngo yarase bibiri gusa burya yarase bine byatumye abantu baravuga bati ubwo yagura yanagura niyo yagura na Messi yaza gukora iki so uwo mutipe rero amwita Fofo Chabungula yitwa Afonso Sebastiao Chabungula Afonso Sebastiao Chabungula Chabungula bafite Obed ya Michael Freeman we muramuzi uyu nguyu n'umunya Liberia striker bakagira rutayizamu Kalumba Brian wavuye muri Uganda bakagira uyu muzamu bita Emmanuel Kariowa ni Kariowa urumva Kariowa n'umuzamu Kariowa n'umuzamu muzamu Kariowa hanyuma bakagira n'uyu rutayizamu Jeremy w'umuhoma Jeremy Basilua Makola ikaza basanga ubwo umutozo wabo watangije imyitozo uno kukulas watangije imyitozo
Kukura sumo jene suru. Tutu kwa hatu shigye kuchisikuwa chiri kare yari yato. Natuga profile. Oya profile, profile na chino chiri. Na ya ira. Ujere anjise abatoza bari yonapu. Na ya ira. Ndiyo mpira, umunuwe sajira wa mgana hahera kujana ngoji. Tuke njine kwa ya jizibigwi. Aliku ya nakoso zaati za miyotoza fitibji bra. Aha nubanyu ze hafatika kure nzu wa chuvu sporo. Abatoza wa apel, reon sporo, mkura. Nabano babaga bonyine bo mu Rwanda afite experience mu kicho cya mbere. Eh. Afite ama licence A. Barusha kokulasi. Urumva hari gakoza kabagarika. Reka nkwereke. Urabona ubu twese Zidane tumufata ku batoza bari hejuru. Zidane impamvu yaba mutoza mwiza niki ntabwo yatoje gusa muri Castilla. Arangije arazamuka rungiriza atafata equipe nkuru. Ariko we yatoje Real Madrid yari iteguye. Ifitemo abantu baba papa. Wose bazi bafite winning mentality iri kuri rwego hejuru bafite fighting spirit bazi no gushaka igikome n'insinzi uko bimera abo bakinnyi iyo squad yafashije umutoza Zinedine Zidane kuba afite izina rimeze ibyo afite uko riri ubu ngumo ibyo urumva ko n'umutoza utarufite izina wafashijwe na squad nziza iri compact y'abakinnyi bakuze kandi no yari maze igihe itwara n'ibikombe ituma izina ya Zidane ariko kuri kukurasi rero Kiyovu Sport yari hari yari maze kugira automatisme no kumenyerana yasenyutse inkingi za mwamba Kiyovu Sport yenderagaho ubu ngubu zagiye zirimo n'abamediateur picu ndetse na babiti abo bagiye azie kuri Kiyovu Sport igiye muri politique abashize baravugaga ko icyambere bagiye kwishyura miliyoni zigera kuri 70 z'agasi cyangwa se zabwerere ziraho ngo zidafite icyo zikwera amakosa bakoze basha muri gahunda bafite nuko uno mwaka w'imikino bifuza kugabanya ikitwa payroll niba rero ugiye kuhangana n'ikipe za Rio zamaze kujya muri miliyoni 50 ku kwezi APR nayo ikabira aho ngaho wowe ko urikurwa no kugabanya iyo payroll means ko uri kubaka ikipe iri average nono rero ubaze urumutozo udafite izina uje mu ikipe mu mitekerereze no mupangire y'abayobozi bari gushaka gutwara ikipe mu buryo buri average nono na squad irahindutse automatisme ntayo urumva rero niba urumutozo uje muri ibyo ngibyo ibyo uvugaga rigani byaba ariko no factors zihari zatuma iryo zina ridari ryakura ziraguye ku rwanda ikipe cyacu. Kinyamupira kuba yarusha APR na ikipe zikomeye byaba ari amakosa y'abatoza b'izo kipe nk'uko Mugaragu bivuga ukurikije abakinnyi zifite no kuba wenda harimo abari bamenyeranye n'ubwo rwose cyangwa ubuhanga bw'umutoza wa Kiyovu Sport wenda atari yarigeze agaragaza ahandi ahabaye. Nicyo cyaninga cy'abasova. Akabarusha ya. Hanyuma ubwo birumvikana twongere twuzuza inkuru twabagejejeho nuko imusanze ngo bategereje kumenya koko niba itegeko y'abanyamahanga ari barindwi ngo bakongera umubare musanze bahanze ari kure ibintu byarabaye nubwo batarabikonfirima ariko izi kipe zose uri kugira ngo zirikure zidafite amakuru erega Lorenzo logique iroroshye kubyumva impamvu agomba kuba barindwi nta nubwo bisaba ubundi bwenge bwinshi ndaguha ibimenyetso bifatika buri hantu hose haba abantu ba dictating a tempo y'uko ibintu bikorwa inyarugenge ni APR niba rimaze kugura abanyamahanga bari rimaze kurenganira riga nkunganiye APR rimaze kugura barindwi riga nkunganiye cyane ubwo urumva zakirije abanga nkunganiye muri batanu bagize body ya premier ya rwona premier league harimo afande bishari chairman wa APR harimo wayezu Jean Fidel president wa Rayon Sports none abo batatu wowe urinde wo gutekereza ngo ni iki reka babwire barabisabye ariko se inyungu zabo ni umupira bayo abatanze icyifuzo Ferwafa irabwira ngo kubera ko tuzatora muzitoramo board nimwe muzafata icyo cyemezo already amakipe ya APR Rayon Kiyovu Ferwafa bari babisabye none ni wafata icyemezo Ferwafa ntabwo gifite ubushobozi bwo kwanga ibyo ntabwo gifite tuzabashyiraho muzashyiraho board bijya mu biganza byanyu mwifatire decision board ya Kiyovu none batatu muri batanu bari muri board mu cyiciro cya mbere abo umubare w'abanyamahanga kandi benshi bamaze kurenga batanu amakipe yose ari muri board akoresha bugese rikoresha abanyamahanga urumva ndi yagorira Nagorira abarundi bane kandi bagasanga baba Johnson bagasanga bande Lorenzo amagare Trump amubwiye amakuru yo muri Musanze FC nge bambwiye ari babashe kumbira urundi bambwiye ko ibintu bizatungana kwa mbere nibwo bazashira ibintu kumara byose ariko bivuga ko abakinnyi benshi bafite bari muri test bafite 45 Musanze hari abakinnyi bajya kuri 45 45 baje gukora test wari wamaze gusinya umwe n'umunyakongo Brazzaville yamaze gusinya
uwitwa Felicien diriye ngo iri imminent asigaye signature gusa Felicien ubundi bashaka kugura gusinyisha wari kapiteni wa Rutsiro urumva uyitwa Emilie kapiteni yari kapiteni wa Rutsiro Emilie ukina kuri kabiri ku ruhande rw'iburyo Emilie ngo babona ariko henda bacaga miliyoni 8 yego baramureka bavuga ati ntabwo wapi Felicien ngo arimo aracha amafaranga make rwose ngo birashoboka ko araza gusinya uyu munsi cyangwa se anytime do ni kesho gusinya gusa ibintu byose byarangiye hanyuma ngo hategerejwe umuzamu w'ikipe y'igihugu ya Zambia ugomba kujya gukinira ikipe ya Musanze FC ngo mazamu ikipe y'igihugu ya Zambia urumva ikibazo rero nabajije cya budget ikipe ya Musanze FC isanzwe habaga miliyoni 220 200 nizo donc ziri muri MOU n'akarere ka Musanze ariko sezishize Doko muri zo miliyoni 200 kandi rimwe barahabwa 200 gusa. Birangira kandi ka Musanze kagiye kenjectamo andi mafaranga. Ubwo niyo wenda Ben Mugaragu yongeyeho yasizona bakoresheje miliyoni 290 ngo harimo na ya perezida nayo bagiye bikamata. Baravuga ngo rero aho kugira ngo mujye muyaduha n'ubundi budget irangire mwongere mwenjecte mwandi mu fixe budget. Musanze FC rifuza ko aba miliyoni 300. Zihoraho atarwa ngo ko perezida avuga ko yahombye cyane like ekipe isabwa miliyoni 20 ya kubanga mu karere ntazi hari akaterekamo kandi ntazaza kubishyuza bigatuma nyine like imbamwarisha nabi ariko Musanze yakwegeranyije na Gakenye na Nyabihu ngo bategereje gusinya MOU yemeze amafaranga Gakenye ko nakipe igitekerezo cyiza cy'amugaragu kidatandukanye cyakoreshejwe mu rasirazuba Gakenye za ko rwose ko turere dutatwagashyiza Gakenye na Musanze Gakenye ifite freedom Ikibazo abanyamusanze ntibashobora guhindura izina bera babo bangu rwamagana ngo yabaye muhaje rwose urumva Musanze FC iyo kipe abanyamusanze batanga Nta kibazo dukeneye miliyoni 300 dukeneye ntimuzibuze n'umuntu muri none rero sibaye 600 sibaye 600 urugero sibaye 600 turere tukifatanya ni igitekerezo cyanjye si ihame Lorenzo urumva ko akari n'uyu musaza wawe byarabari ibyo tubona so ndibintu umunyamakuru umukobwa bintwere fine fine ibyo so ndibintu ko bikoye gusoma it's okay reka dushake no so ko reka ko kipe ya daniye cyangwa senda ya bya amafaranga ariko ajya gukora iki kintu ntabwo ari kunanira turi gushaka izamuka ife kuri rwego ririho opsiyo ya mbere ya Lorenzo irumvika iya Lorenzo yagira iti turasaba ko Musanze nibwo amafaranga miliyoni 300 muziduha igihe kandi zabuze mwebwe murashaka ko byigenda gute ngo zibe 600 tubazi maze iki nibafate uturere dutatu twiyegeranye burera Gakenye na Musanze dukora ikipe imwe none bashaka izina rimwe bose bahuriyeho hashobora kuba hari n'ikintu wenda gishobora kuba gihari wenda kibahuje bose kiri wenda muri duce twose urugero ikirunga cya Karisimbi bose gikoraho breaking news nta kintu twe turere duhuriyeho wavuga kibahuza kuko wenda hariyo bazi ntacyo Wapi? Bara kugira ibintu hari ya nzi. Lorenzo, shaka uko bihuza. Kweri ki? Kweri ki? Musanze FC ntabwo yabuza amafaranga. Ubwo rero cyaneza aranjye. Byari bitekerezo, byari bitekerezo. Gusa twavugaga muri mu bakinyi bo witwa Rumumba shaka. Arashaka umu left back na right back. Kandi beza. Agashaka forward bane. Nuvuga ngo abakinyi b'imbere bane abasema baba babiri. Nabarutayiza mu babiri agashaka umu playmaker umwe n'umu defenseur umwe ubwo ibyo Lorenzo yababwiraga muri Musanze hari abantu bane bari mu ndege bari bugere I Kigali uyu munsi ubwo bari muri uwo mubare harimo abawinga babiri ntago bamwe igihugu baturukamo
na rutayizamu n'umuzamu umuzamu niwe yababwiraga muri Zambia n'abantu naba winga babiri na rutayizamu n'abantu munani mu bantu munani ngo batandatu bagomba kuba bakina cyangwa barakinye mu ikipe y'igihugu aho batuka mu kuri condition za Musanze abane bane ba invitation bamwe bakoraga test barimo barareba niba harimo abakanyaka harimo harimo abakanyaka umwe urumva yabonetse mu nyakongo Brazzaville ubwo baye batanu Wanyamahanga yarifite Musanze nta numwe yasigaranye yarabarekwe oya Pitagebrevok uko abandi bo yarabasezerere yasize Pitagebrevok kanza we yari yabaye degute yari yaranabivuyemo ubona ko atakishaga no gukina bareke wanda wafura so no ku isoko rya Musanze ariho ni Burundi ene no mu bantu uvuga bari kuza kuko ni rino cyane cyane ku isoko ry'i Burundi muri ino champion muri no mwaka risa naho ryafungutse Musanze naho kuvuga nabonye ari muvu abarundi babiri nabo bashobora kuva muri champion yo mu gihugu cy'u Burundi kandi muri amakipe yarangije muri top nabo bakerekeza hariya mu majyaruguru ya Musanze Musanze nayo no mwaka nubwo mutoza arumumba avuga ko kora ku ikipe za bari cyashya uko urumva gusigara n'abakinnyi umunani mu bari bahari ubutangiye a0 uko avuga ko ikipe ari cyashya wakwa mbere ntabwo yizeze ibitangaza ariko wa kabiri ni umwaka none no kugira ngo atange ibyo azaba yarimeranyijwe bitekerezo by'abadukurikiye benshi barahamanya na Lorenzo bati Musanze n'igiye no mu gihe ubukerarugendo uburyo bwo uwihagije ubwabo ucabane igomba kuba accountable ikipe yabo ahubwo barebe ukuntu bitekerezo cyane ari n'abavuga ngo bahore kuri parike y'inkunga abantu bavuga ati ibyo wendura amazina murabyibuka ibyo kwitwa mukunwa 108 yiswe volcanique gorillas birabya mukuru byateje ibazo birabya mukuru byari ibindi bintu twa ibintu y'amazina twe tubivuze mu buryo bwo kugira ngo ugire amiko hahagije irayafite dufatanye irayafite ayikeneye irayafite uyayimere magana awangana karere wende intego kihaye ibyo ikipe yarafasha mu wenda mu njyamo bizasiyo wenda barabibona ibyo je suis d'accord nabyumva none reka ngo ari kuba haye menshi ntabwo yaburi cyako none se rorese na miliyoni 600 ndugwa tarazaka nibi akarere ka bibona none kuvuga ngo nacyo azikoresha se hacyo cyo amafaranga ajya nyine ibyo cyo azikoresha budget ni iki ibyo nkeneye niki zafasha kubigeraho Musanze FC irabibona wenda ni cyo bageraho mana kindi bakeneye ariko yibuke ko Trump yigeze vuga ngo n'igikombe cy'amahoro twagitwara akwiye kwatwagitwara ariko dukubirana yagiye yegura yabuza mikoro kaguzi Trump yegura avuga ati ibintu by'amafaranga hano ni ikibazo arorensha nabi amafaranga bahari icyo cyo kubarisha reka twigere ku mugabane w'Uburayi duhere muri transfer ya Vadior umunyakuru wa Switch na RB Leipzig ni myugariro mwiza cyane umunyakuru wa Josko Vadior